mu biganza na mugenzi we bameze gutya hari hasigaye kuvuga wabaye Miss Rwanda kiriya gihe umutima we wari uri he ibitekerezo byari biri he ese ni riyesengesho urimo gusenga mu mashuri yose yigiyemo kubera uburyo akunda abantu n'uburyo yisanzura ni wa muntu wareraga abana bagenzi be nk'ubu ngubu hari umumama w'umukecuru amwita mama we top 10 bandwaje pressure numva ziraza ariko nta gihe nkubwije ukuri nari ndi mu mwuka ndimo gusenga amusabira amahirwe amusabira ubutsinzi You very know my people out there. Your name come here, God bad boy shot. I could have believed a champion, Master Conqueror Faray, the teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, top baddest, top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. I live the life I love, and I love the life I live. The top shatter, number one, Miss Mama Miss Rwanda, 2022. Uyu ni Mama Miss Rwanda, 2022. Akaba yitwa Flaha Mebo akaba ari umumama nkuko mumubona hano hanyuma umukobwa we yabaye Miss Rwanda 2022 atowe namwe mumukunze muravuga muti reka abe Miss Rwanda 2022 hari byinshi byavuzwe nyuma y'itorwa rya Miss Rwanda ariko uyu munsi turi kumwe na mama we kugira ngo tumenye ubuzima bw'umukobwa mwese ryajoro mwari mwapostinze ryajoro mwari mwafashe video ryajoro kamera zari zamwerekejeho ryajoro mwese mwavugaga muti turifuza kumenya Miss Rwanda 2022 maze kumuvuga amazina ariko reka tumwakire kuri Yago TV show mama muraho neza umeze mute turashimye mama yego turakwakire kuri Yago TV show tukwakire nka mama wa muheto nshuti divine hari byinshi umubyeyi w'umuntu abazi umwana atazi hari byinshi ababona umuntu baba batazi aho yavuye naho ageze uyu munsi nshuti divine muheto tumuze nka Miss Rwanda 2022 nta minsi iciyeho abaye Miss Rwanda ariko ntabwo ari ibintu umuntu avukana ntabwo ari ibintu umuntu wese avuka ngo ahita abona nta nubwo ari urugendo umuntu avuka ngo ahita rukora ni urugendo ruza buhoro buhoro kugera aho umuntu abaye Miss Rwanda cyangwa se agize grade runaka cyangwa se umwanya runaka cyangwa position ajam uyu munsi rero umukobwa wawe ni Miss Rwanda nduvuga ngo ni Miss w'igihugu ntabwo akiri umukobwa wawe gusa ahubwo yamaze kuba umwana w'igihugu unasavinga igihugu turifuza kumenya ubuzima bwe imibereho ye yakuza te yavutse byari yakuri mu muryango w'abana bangahe yakuza ubona ari umwana uzabiki ese igitekerezo cyo kujya muri Miss Rwanda yaba arigeze kikuganirizo cyangwa uwumubonye gutyo ubona ari muri Miss Rwanda ngusobanuye muri make muheto n'umukobwa wavutse mu bana bane umukobwa kabiri muheto n'umukobwa witonda cyane muheto n'umukobwa ukunda abantu cyane muheto n'umukobwa usabana cyane yego muheto n'umukobwa utuza n'umukobwa uganira n'abantu n'umukobwa wisanzura muri make wow muheto n'umukobwa na hagarara nkavuga ngo numukobwa ufite umutima mwiza ufite umutima wisanzura ukunda abantu muheto numukobwa wize neza kujya ku myaka 18 yararangije secondaire ariko ajya gutangira ibindi bya Miss Rwanda yarambajije arambwa ati nabikorera nabigerageza nk'umubyeyi nagize impungenge nambwa nti urumva wabishobora ati nabishobora abaze ko yabishobora numva namushyigikira byaranshimishije cyane urugendo rwe rwose rwo mu buzima bwe n'umukobwa uzi icyo ashaka n'umukobwa ugira intego n'umukobwa wiyemeza kandi umukobwa ugera ku cyo ashaka icyo muheto yakubwiye ngo aragikora pe kuva igihe cyose kuva ari umwana kubugeza n'ubu nakwemeza ko ari umukobwa yiyemeje ikintu aragikora pe aho atangire kuvuga ati reka ngerageze amahirwe yanjye namushyigikiye numvaga niba ari platform y'abakobwa y'abana batoya bashobora kugerageza ubuzima agatangira kumva uwo ari we ndabwo nta kibazo ugerageza byanashimisha kubona yaratsinze rero wow ibyo byose umuntu wumvise amagambo uvuze n'ibyo uvuze ahise yumvamo muheto nure nareba ibyo muheto yasubije ku munsi wa final
hari uburyo utondetse amagambo uvuga uti muheto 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 cyemeje aragikora muheto n'umukobwa ukunda abantu muheto n'umukobwa w'umutima ni wumva uburyo yasubije abantu badukurikiye kano kanya buryo hari ukuntu umuntu ashobora kuvuga ugahita wumvamo undi muntu abadukurikiye ntekereza ko bamaze kubyumva ko uri mama muheto hanyuma imikurire ye ku myaka mito cyane ku myaka 3, 4, 5 yari umwana umeze gute ese yavutse ati bundi bajya bavuga ko umuntu uzaba udasanzwe hari ukuntu avuka mu buryo butangaje either akavuka neza ataruhanyije rwose ukajya kubise bitana kuriye cyane ugahita ubyara cyangwa se akaba yanatinda niko abashakashatsi bagiye bagaragaza ko umuntu uzaba udasanzwe either ashobora kuvuka neza ataruhanyije cyangwa se akaruhanya ariko nanone hakaba hari uburyo runaka azaba umuntu udasanzwe na nkubwije kuri nkaba mama yinda babyumva ku ruhande ntabwo iza ngora pe kwa muganga nageze saa 9 saa moya nari namaze kubyara ntabwo yiza ngora ntabwo ari umwana wiza ngora pe mu buzima bwo ya ntabwo yiza ngora n'umwana numva ari umugisha kuri jyewe n'umwana numva ari umugisha yego gukura kwe rero yakuza ate yakuza ari umwana ukunda iki gukura kwe yakuza n'umwana ukunda abantu yakuze nta kintu kiza kimugora burya mu buzima bwe mu buzima busanzwe nta kintu kiza kimugora mu buzima busanzwe yakira ibintu byose kuva kiri umwana mutoya yakuze akunzwe yakuze ari kumwe n'abanyina wabo ari kumwe n'abanyirarume ari kumwe n'abase wabo ari kumwe n'abanyirasenge n'umwana wakunzwe pe umuco cyangwa uburere wamutoje bwari uburere bumeze bute Ubwo namutoje cyambere namutoje gusenga namutoje guca bugufi namutoje kwakira namutoje kuba umukobwa w'agaciro kuba umukobwa w'agaciro icyo kintu abantu badukurikiye bacyumve neza kubera ko amatagira gitereka kandi isuka igira isoko uyu munsi nubona umuntu ukabona hari ikintu akoze kidasanzwe ntugahite wihutira kuvuga ngo kuki uyu muntu akoze ikintu kidasanzwe ujye usubiza amaso ni ugende urebe background ye uzajya umenya ikintu gitumye uwo muntu akora icyo kintu uyu munsi tumuzi nka muheto tumuzi nka Miss Rwanda 2022 ariko turi kumwe n'umubyeyi we niwe w'umubyeyi niwe umukujije ni nawe uzi byinshi bye iryo jambo muri tindo cyane rivuga ngo nifuzaga ko azaba umukobwa w'agaciro uyu munsi ntekereza ko uno mu mama ari proud yo kuba none ikintu yifuje uyu munsi kirimo kugerwaho uyu munsi kirimo kuba ari naho ngira ngo ababyeyi bandi badukurikiye bahita bakacinga up iryo somo isomo ryo kumva ko wifuriza umwana we kuzaba uw'agaciro kuruta kubwira umwana we ngo wakibwawe ntacyo uzimarira uri ikibura buryo hari ababyeyi bameze gutyo bakura abana babo babakurira imbere bababwira gutyo umwana yakora ikosa wakibura buryo we umwana yakora ikosa kandi sha ntacyo uzimarira ukumva nyine umubyeyi umwana mukuriye akuriye muri ibyo bintu mu gihe wowe utubwira uti nifuzaga kazaba umukobwa w'iki w'agaciro watangiye kumenya impano watangiye kumenya muheto ko ashobora kuzaba umuntu udasanzwe ryari ashobora kuzabona uno mwanya cyangwa ashobora kuzaba n'undi muntu udasanzwe watangiye kumenya ryari ku myaka ingahe ye kuva kivuka ntabwo ari wa mwana wiza ruhanya ntabwo ari wa mwana nta byo kuvuga nk'ababyeyi bashobora kubyumva yarwaye ejo n'ejo bundi yakuruhije yananiranye mu ishuri hari amakosa yakoze kuva kivuka icyizere kuva agitangira kumva uwo ari we akivuka ni umukobwa pe uturiza ibintu byinshi ubwo ku ishuri byabaga bimeze bite ntabwo mbaza amanota ndimo ndabaza kwa kwitwara ku ishuri hari igihe umunyeshuri aba ari umuswa ku bijyanye n'amanota ariko yitwara neza mu kigo afite discipline hari igihe umunyeshuri aba uwa mbere ariko ugasanga mu gihembwe yirukanwemo inshuro nk'eshanu kandi rwose yaza akaba uwa mbere discipline yaranze ariko amanota akayabona amanota yaba yaranze discipline ugasanga hari ukuntu bimeze oya mu bigo byose yigiyemo n'uwakurikirana yasaga ko muheto n'urya urimo kubona nonaha mu mashuri yose yigiyemo kubera uburyo akunda abantu n'uburyo yisanzura ni wa muntu wareraga abana bagenzi be nk'ejo bundi ajya kurangiza Faway Girls yari afite icyusa yari ayoboye ayarushe icyusa nk'ubu ngubu hari umumama w'umukecuru amwita mama we ejo yarampamagaye yarambwira ati mama wanjye ko mbona yabonye ikamba
anezerewe cyane urumva yoro numu mama ariko yita muheto numu mama mukuru numu mama mukuru ariko yita muheto mama we mama we urumva ko n'icyakintu nta numukobwa numukobwa ashobora guhagarara nkavuga ngo hari kintu ashobora kutugezaho nk'abanyarwanda ako kantu sinzi impamvu iyo umuntu mukuru avuze ikintu mashaka kabantu bacyumva kabiri ati nkumva ko ari umukobwa ushaka kugira icyo tugezeho nk'abanyarwanda ako kantu mukumve neza ntagavuze ngo nka mama we ntagavuze ngo nk'umuryango nk'abanyarwanda yamaze kumenya agaciro k'umukobwa we yamaze kumenya icyo umukobwa we ubu ngubu ari cyo ndetse n'icyo agiye gukora unyemerere ngaruke ku mazina ye nshuti divine muheto cyangwa se habanza muheto nshuti divine uko umuntu yatondeka kubera iki mwamwise aya mazina amazina y'ubundi ni nshuti divine muheto nshuti divine muheto muheto ni izina rya se ararikunda cyane ko nk'ubushize yize kuri birthday ye yaravuze ngo kado yamushimisha nuko twamweza Jeanette yambaye iriho izina rya muheto yego turabimukorera muheto ni izina rya se ako muta nshuti divine muheto izina nshuti ninde wari mwise twarihurijeho narihurijeho wowe na papa we yego impamvu ndimo ushaka kuritindaho nuko wakomeje mu gutangira akomeje kuvuga ko muheto ari umuntu ukunda abantu akunda abantu nshuti ni nshuti y'abantu kuki ari ryo mwahisemo nubwo mwanarihurije ariko kuki ari ryo mwahisemo nuko se ari nshuti yanjye nanjye ndi nshuti ye Wow. Hanyuma divine. Divine ni impano. Inshuti cyangwa nshuti mpano muheto. Tugerageze gutaradubiza mu Kinyarwanda. Inshuti mpano muheto. Kubera iki mwumvise ko ari impano? Urumva abana bose nago mwabise ba divine ibyo ni byose. Ariko we mu mwite mu bavuga muti reka tumwite impano. Ko divine ni nk'impano idasanzwe niyo mpamvu n'ubu ngo bashaka kuba bageze kuri ibi ngibi niyo mpamvu n'ubu ngo bashaka kuba ari umukobwa ushobora guhagararira igihugu nonaha ushobora guhagararira abanyarwanda kazi muri iki gihe ku myaka ye yari impano ko numva ari impano kuri twese atari igihugu cyangwa atari umuryango we ni impano y'abanyarwanda kazi kugeza ubu ngubu wow tugeze kuri ya matariki muri ya minsi aguhamagara kubwira ati mama cyangwa akagushyeza ati mama nduva nifuza kujoininga Miss Rwanda igishyika wagize muri wowe cyari igishyika kimeze gute nk'umubyeyi ntibyajyaga kubura ko nibazaga iyo competition najya kujyamo nibwo kiva ku ishuri ndi n'umwana wigiye mu babikira nkabwo sibura agiye kujya platform arazi kubishobora ariko nambwereka ngerageza amahirwe ndamwemerera ko numvaga nta mpamvu yo kumubuza amahirwe umunsi wa mbere yinjira mu irushanwa ibyo aribyo byose zari auditions yes warambikurikiranye yego yaranakubwiye uko byagenze wabyakiriye gute ibyavuye muri auditions byaranshimishije ko nabonaga uburyo ahagaze nkabona ibyo akeneye icyo ashaka akizi auditions yabwiwe ijambo na mugenzi we wabaye Miss Rwanda 2016 niba ntibeshye Mutesi Jolly aramubwira ati muheto uri mwiza pe muheto aramushimira aje amaze ati none se wari ubizi ko uri mwiza muheto mu gihe akirimo kujijinganya avuga turi mwiza rira jambo ryakugezeho narabibonye sinari mpari ko nabibonye mu binyamakuru no ku mateleviziyo ariko Jolly icyiza nuko bahuye bataziranye niba amarangamutima w'amugani we yaramwitswe ari mwiza hari si wowe wenyine mbibwira abana banjye bose ndabibabwira do really appreciate nkambwe uri mwiza wakoze ikintu ukoze ni cyiza urakoze gukora ibi ngibi yego Jolly kwa yaramwiye gute byaranshimishije numvise yenda niko yabibonye yego iyo wumvise nk'umuntu avuze ku mwana wari mwiza urumva wowe uri umubyeyi wabo uranabibabwira ubabwira ko ari beza buruko akoze ikintu cyiza none yumvise undi muntu wo hanze yabwiye umukobwa cyangwa umwana akaba ati uri mwiza ubyakira gute James yakira nk'ibintu bisanzwe kandi nk'ibintu by'agaciro nta mwana uba mubi ku mubyeyi we yego kubera ko uzemubwira ko ari mwiza narabibonaga nubwo yaba ari mubi nta mwana uba mubi ku mubyeyi
Ego. Niyo mpamvu bacumuga ningira ngo ibyaye kiboze icyo cyose nakirigata. Ngirakirigata. Eh, kuberako ibyo ari byo byose umudamu ni wubuzigise. Ni wubuzi kugise kiryana ni wubuza amezi 9 yatwisuye umuntu rero uko yaza ameze koze. Kuko mama mvuze gutyo mperutse kureba inkuru muri Kenya mama yatwise hafi imyaka 2 agiye kubyara ntago yabyaye umuntu. Yabyaye igisimba. Ariko aravuga ati nubwo miyayi kintu kidasanzwe nanze kukivuga mu izina uyu nguyu ni umuntu mvuyemo we yamufashe nk'umuntu muvuyemo avuga ati ngomba kukirera umvyo kintu kaino none narwe yakoreshaga iyo mvugo yange we yaravuga ngo ngomba kumurera we yamufashe nk'umwana kandi yaje mu isura y'imbwa urabyumva yaje mu isura y'imbwa byari ikibwana rwose ikibwana kigaragara ko ari ikibwana nabibonye mu byamakuru bya Kenya ariko aravuga ngo uyu ni umuntu mvuyemo ntago ngiye ndi biyifate nk'imbwa ndamufata nk'umuntu mvuyemo eh meruko ubwo meruko kubireba byamakuru bye byamusuye ngo sinzaho bigeze ushaka kugwa yaranakuze niyo mpamvu nari nciye uwo mugani ari nayo mpamvu ababyeyi mwese ahantu muri upfa kuba warabyaye upfa kubona twite rwose witegura kubyara nawe kandi witegura kuba umugore w'umugabo Imana iguha umugisha ngiye ababyeyi ndabubaha cyane kandi ndanabakunda Imana ibahe umugisha muri abantu bagaciro cyane niyo mpamvu uriya munsi w'umugore wabayeho ngira ngo hari abantu batawumva neza ariko nge ndawumva cyane kuko abagore muri abantu bagaciro reka tuvaho twikomereze hanyuma rero muheto auditions arazitsinze hagiye pre-selection kuri pre-selection amasensio yari ayahe message yari ye kuri muheto kuva kiri mutoya kuva kivuka kuva nyimutwite amasengesho none ntawe yahagarara amasengesho musengera buri gihe n'ubutsinzi wow udahangarwa ubutsinzi kuba uwari we kuba we amasengesho n'ubundi ndacyamusengera no kugeza uyu munota yego kandi sinanahagarara kuri uwo munsi mwaravuganye umunsi wa pre-selection yego mwaravuganye umubwiye ngo iki namushimiye ko yagerageje twatsaramye aho biri bugana ariko naramushimiye twerekeje bootcamp wigeze uvugana nawe ari muri bootcamp oya kuva umunsi bagenda amatelefoni barayabatse sinajya kubona uburyo mvugana nawe ariko naramusengeraga yego tugeze ku munsi nyirizina wa finale byari bimeze gute muri wowe wiyumvaga gute buri hari igenge y'umwana agiye kugera ku nsizi cyangwa ku kintu runaka kidasanzwe nk'umubyeyi arabimenya akaba atabikubwira ariko muri we akaba yiyumvamo either ubwoba byishimo se kumva nyine hari ukuntu umubiri wahindutse wowe kuri uriya munsi nyirizina umunsi wa finali wowe wari umeze ute umunsi wa finali wari ukomeye ko bari abakobwa bose n'abakobwa beza abakobwa b'abahanga bose bari mu myaka ye bose sinamusengeye wenyine n'abasengeraga bose kugira nari niteguye uri butsinde wari wese uri iriya kambo uri burifate wari wese najyaga kunezerwa ko bose n'abana batoya bose n'abanyarwandakazi bose n'abana bose narabasengeye pe ku munsi nyirizina kuri stage bahamagaye abakobwa bose 19 wari uhari cyangwa bireberaga kuri televiziyo nari mpari wari uhari wiyumvaga gute urimo urabona abakobwa beza nk'uko ubivuze barimo baratambuka harimo umukobwa wawe uko byamera kose ujya gutera uburezi arabwibanza uravuga ati uwari twara wese ntari ariko cyane cyane umukobwa wanjye byarushaho kuba byiza wiyumvaga gute icyo gihe ubona batambuka ubona abakobwa beza uvuga ati kuse noneho ukagira Imana umukobwa wanjye hano hantu hari ikintu turi butane nta bwoba bwinshi nari mfite kuko nabonaga ko abari kumwe nabo n'abana bagenzi be n'abana bangana competition yari byari bikabije byari bikomeye ariko naramusengeraga nkavuga Imana mufashe natsinda ndanezerwa kimwe nuko ndi umwana wundi yajyaga gutsinda nkanezerwa iryo kamba rwose byaranshimishije cyane ariko bitavuze ko ntasengeraga n'abandi baratangiye barahamagaye ni hehe wagize ubwoba bitewe n'ukuntu etape by step by step ni hehe wagize ubwoba ukavuga uti ariko noneho aho reka mbigire ibanga kuko babanje guhamagara abakobwa 10 mu bakobwa 19 bari bari muri bootcamp abo bakobwa 10 bahamagawe imbere nibo bagombaga kuvamo 5 top 5 iyo top 5
niyo yagombaga kuvamo Miss Rwanda nibisonga bye ni hehe muri izo muri ibyo byiciro wageze mu kumva none nako bakabaye kenshi bari aba top 10 top 10 bara bandwaje pressure numva zirazamu ariko ariko numvaga ibiri vuye mu byose nakibazo byari numvaga ndi bubyakira yego bageze muri top 5 muri top 5 wari ufite ibitekerezo bimeze gute kuko uri mu mwanya mwiza wo kudusobanura bino bintu kuko muheto we sinzi ko ibitekerezo yabinahari kuko hari ahantu haragoye kwahagarara ubizi neza ko amahanga yose arimo kukureba kamera zagutunzweho ushobora kuvuga kanu gato gusa udekonye kagahita gakwirisi yose babigusaba kwitonda cyane urabyumva ntibikuro namaranga mutima yo kubwoba ufite ubwoba urimo uribaza ngo se noneho mu rugo barimo barandeba ndi kuri televiziyo y'igihugu abantu bari muri ino sare barimo barandeba abajyageze ngabara bari imbere yanjye uba wibaza ibintu byinshi ni nayo mpamvu ari wowe uri mu mwanya mwiza wo gusubiza kino kibazo hariya kiriya gihe wari umwanya umeze gute wamutekererezaga iki se hubwo byibuze kiriya gihe nkubwije ukuri nari ndi mu mwuka ndimo gusenga musabira amahirwe musabira ubutsinzi nari mu mwanya ukomeye wo gusenga asigara muri batatu nanone byari bigikomeye batatu urumva ko sinari nzi ko ari bube uwa mbere cyangwa se ari bube uwa kabiri yego bazana intebe yo kwicazamo Miss Rwanda yego wari ugeze kuri etape ya kanga urumva ko byagendaga bazana intebe n'ubundi nari nkimusabira ikamba niba rimukwiye aryambare niba rikwiye mugenzi we aryambare bose n'ukuri narabasabiraga afatanye mu biganza na mugenzi we bameze gutya izo video umukobwa wanjye umutuzo Jeanette arazifite araza kuzishyiraho bafatanye ibiganza hari hasigaye kuvuga wabaye Miss Rwanda kiriya gihe umutima we wari urihe ibitekerezo byari biri he ese ni irihe sengesho urimo gusenga mbese byari bimeze bitanu wari uri wari wicaye wari uhagaze nari nicaye ariko ntegereje mbwa ni mwami Yesu niba icyo wavuze niba ari isezerano afite niba ari umukobwa ugomba kuyobora abanyarwanda niba ari umukobwa ugomba gufata uno mwaka akaba nyampinga w'u Rwanda ndi mwambike nta bintu byinshi byari bihari n'iryo jambo wari ufite yego ahabwa ikamba rya Miss Populaire cyangwa se uwakunzwe cyane uwavuzwe cyane wabyakiriye gute byo ntiwavuze uti iri kamba aho niryo tugiye gutahana ryonyine oya ngiye ko numvaga uburenganzira bw'aba judges ibyo bari buhitemo ari byo bari bukore uwo babona bikwiye ari buri ryambare kuba Miss Popularity nabyo numvaga ntacyo bitwaye niba babonye ko ari akwiye ntacyo ryari kuba ritwaye ikindi kibazo umubyeyi w'umuntu aba ari umubyeyi w'umuntu ntabwo yavuga umwana we nabi muri kiriya gihe bitewe n'ukuntu wabonaga amasura y'abari abakobwa n'uburyo basubizaga wabonaga ari kwiriye cyangwa wabonaga hari undi rikwiriye nk'umubyeyi we numvaga ari bose bari bayakwiye mu by'ukuri nk'abajajeza ahubwo bafite akazi gakomeye uwari kuba yaritwaye wese najyaga kumusapotinga ariko nk'umubyeyi we yambaye ikamba biranezeza yari arikwiriye yego oke hanyuma bafatanye mu kiganza baravuze bati Miss Rwanda 2022 yitwa Nshuti Divine Muheto turashaka kumenya imba mutima zawe uko zahise zimera wari wahise umera ute nanezerewe nshima Imana ndabwo Imana urakoze kuko kugira ngo umutsindishirize kuko yatangiye kubikora ambwa ati reka ngerageze amahirwe mamwe ndumva nabishobora ibyo basaba ndumva mbyujuje kugira ko intsinzi rero byaranshimishije byaragushimishije wow ikintu wahise utekereza muri ako kanya kimwe cyangwa bibiri buriya hari ukuntu umuntu aba yarakuriye mu buzima cyangwa akaba mu buzima yagira success ahitingaho akubitaho gutya imitwe y'intoki agahita yibuka ibihe bibi cyangwa byiza yabayemo ariko akenshi umuntu yageze kuri success yibuka past akenshi yibuka avuga ati wow sinari nzi ko ibi bintu nabigeraho kubera ko hari ubuzima nabayemo cyangwa hari ubuzima naciyemo bwanyerekaga ko ntazagera kuri no podium bwanyerekaga ko ntazagera kuri no success ni nk'ibiki bibiri wahize utekereza ku kanya
ukimara kubona umukobwa wabaye Miss Rwanda ntabwo ari byinshi natekereje ntabwo ari byinshi natekereje ko nahoze nkubwira kuva akivutse n'umukobwa uzi kurwanishaga ko yajye kujyamo amaze kwiyemeza yajye kujyamo avuga ati reka mpangane nta byinshi birimo pe uburyo yasubije kuri finale wabubonye ute buriya buryo yasubijemo bwarantunguye ko ni kwa kundi nyine ubona ko icyo ashaka arakizi bamubaza ikibazo ati mwanyemerera nkasubiza mu kinyarwanda arangije asubiza kuriya ibyo ari byo byose aho wari uri nawe waravuze uti ariko uzi ko ni umukobwa wagira ngo si njye wamubyaye ari igihe ngo umwana akora ikintu umubyeyi akavuga ati ariko ibi binabikuye nawe byaragutunguye uburyo ntabwo byantunguye cyane ko ndamuzi ntabwo byantunguye cyane kuko ibyo yavuze niko ateye niko ameze yego amaze kwegukana ikamba ukimara kubonana nawe amagambo wamubwiye yari amagambo ameze gute ukimara kumugeraho naramushimiye nabwo wakoze kuba umukobwa mwiza wakoze kuba umukobwa ufite uzi guhagarara mu nshingano zawe wakoze kuba umukobwa ugomba kuba uri kumwe n'abandi bakakugirira icyizere yatabana nabo neza sinibaze ko bajya kumugirira icyiza kigeze hariya wawo ibyo ari byo byose nyuma y'uko yegukanye ikamba wagiye ubona ibyakurikiye hari abavuze ngo ntiyari arikwiye ngo bamwibiye ngo ibiki ugasanga wenda nawe bikugezeho urabibonye kandi atari we wari uri mu kanama nkemurampaka byakagombye wenda kubazwa bariya abandi bati yari arikwiriye gusa umubare mwinshi nanone umubare mwinshi w'abantu nabavugaga ko yari arikwiriye kandi nanjye ni umubare w'abavuga ko yari arikwiriye kuko ni mwiza azi gusubiza ashobora afite umuco yahagarira igihugu cy'u Rwanda neza hanyuma nkagaruka kuri wowe kuri abo ngabo nta kwita benshi bavugaga bati oya ntabwo ikamba yari arikwiriye ryari rikwiriye guhabwa runaka wowe ni iki wabivugaho icyo navugaho abantu ni wabategeka icyo bavuga uvuga ati ntabwo yari arikwiriye yenda afite ingingo nze ariko nkajya uvuga ngo yari arikwiriye nuko n'umuzi cyangwa se nuko ntabwo ari twebwe ntabwo ari igihe watoye nta nubwo ari wowe nta n'abanyarwanda bose muri rusange nubwo kuba baramugira icyo cyizere abamutoye ni benshi abamuzi n'abatamuzi yego uvuga ngo ntabwo yari arikwiriye sinzi aho yababikuye hari ibivugwa muri Miss Rwanda ngo byitwa kata warabyumvise ngo amanyanga ajya aberamo ugasanga ngo bahuguje umuntu ikamba ugasanga ngo hari ruswa zatanzwe n'ababyeyi kugira ngo umwana wabo ngo ahabwe ikamba warabyumvise hari icyo wabivugaho hari icyo ubiziho wenda ku buryo uvuga uti ntacyo mbiziho yego niba zibamo niba zitabamo simbizi abana b'abakobwa bagukurikiye kano kanya uyu munsi uri mama wa Miss Rwanda 2022 abana b'abakobwa bagukurikiye bavuga bati nanjye ndifuza kuzatera ikirenge mu cyamuheto nanjye nkareba ko nakugira icyizere nkaba Miss Rwanda cyangwa se niyo najyamo bikanga ariko nagerageje ni iki wababwira icyo nabwira abakobwa cyangwa se icyo nabwira ababyeyi abakobwa ababyeyi turabagiye abakobwa icyo nababwira nibitinyuke kuko abanyarwandakazi nibitinyuke barashoboye ntacyo batakora ntacyabananira nibanze bigira icyizere bigomba guhaguruka be kumva ko basaza babo ari mwebwe be ko bahereje akazi mwenyine ntibagurwe babafashe turwanira igihugu kandi tucyubake neza yego hanyuma ababyeyi hari ijambo watangiye tugitangira ryo guha ryo kubonamo icyizere umwana wawe akiri muto ukumva ko azaba uw'agaciro uyu munsi noneho uri mu mwanya mwiza wo kubivuga ababyeyi badukurikiye kano kanya batajya bafata umwanya ngo bereke abana babo ko ari abantu b'agaciro kandi bazavamo abantu b'agaciro imbere hazaza ni iki wababwira ababyeyi naca bugufi nk'abinginga nkabwe ngo bahereze abantu uburenganzira bwabo yego turababyara yego turabakuza yego ariko banza umurememo icyizere ahaguruke azi ko afite inshingano muri we ari umukobwa ari umuhungu sinivuge ku ruhande rw'umukobwa kubera ko yabaye nyampinga n'abahungu ababyeyi duhereza abana bacu icyizere akure yumva ko hari ikintu agomba gukora akure yumva ko agomba guhagarara agahagarira bagenzi be yego ibyo ari byose ababyeyi badukurikiye barimo barabyumva neza kano kanya rero message wagenera umukobwa wawe ndetse na bagenzi be
begukanye ikamba mu buryo butandukanye kuko hari wabaye igisonga hari wabaye igisonga cy'ambere cy'akabiri harukanye ikamba rya ry'umukobwa uzigisha abagenzi be ibijyanye n'imyororokere harukanye ikamba rya projet nziza ari we Uwimana Jeannette tugiye kurebera muri rusange ariko unagire message ugenera umukobwa kuko ni uri ku ruhembe niwe urwanda rwose rureba kubera ko yitwa Miss Rwanda ntabwo yitwa Miss Congeniality ntabwo yitwa Miss What yitwa Miss Rwanda hariho titre y'igihugu hari message ye bwite ugomba kumugenera hayimo kanagenera message bano bakoga bose reka mpere kuri bose reka mpere kuri bose bafashe umwanya kwitabira nabwo batageze aho byagombye kuba barifuzaga bicika intege yego n'abanyuzemo bakaba barabonye ayo makamba bose nibakomeze barwane kuba atarabonye ikamba ntabwo bivuze ko inshingano ziya zirekura nubundi mishinga yabo nibayikomeze nubundi mishinga bari bafite ni gufasha u Rwanda gufasha igihugu abanyarwanda muri rusange be kuyireka kubera ko batabaye batabonye ayo makamba nibayikomeze icyangombwa icyatumaga bajyamo ni uko hari abakobwa bafite ubushobozi nibakomeze bigirire icyizere niba bitarakunze n'umwaka utaba bizakunde aba rero babonye ayo makamba nibaranire ibyo bashakaga icyo bashaka kugeraho nubundi bashaka kugeza ku gihugu u Rwanda rwose muri rusange nibakomeze baharanire ayo makamba iyo bafite bayakorere ko bikwiye nka muheto we namubwira ngo nakomeza buri wari we ndashaka kuyi message uyu muha ureba muri kamera kugira ngo iba ari message nitugira amahirwe yo kucyo kigana kireba aze kumva ko ari message ivuye kuri mama yego ndamubwira ko nubundi uko byagenda ariko kose niba abanyarwanda baramugira icyizere ntabwo ari umuryango wonyine ntabwo ari abantu bake bamugira icyizere n'u Rwanda muri rusange nahagarare agaragaze icyizere bamugiriye atazagitakaza azabashimishe nasoza uno mwaka irya kamba karisubiza bazavuga bati hari icyo yakoze kuko ibyo yashakaga yabigezeho wow message nziza cyane kandi reka ngushimire ikintu nagukundiye nanagushimira cyane nuko wabonyemo agaciro umwana wawe akiri muto ababyeyi bose bagiye babona agaciro k'abana babo bakakabona mu gihe kizaza ariko bakakabona mu bakiri batoya byanagabanya ano ma depression ari mu bana ino minsi hari depression iri mu bana mu bajene niyo mpamvu abenshi bishora mu biyobyabwenge kubera ko umubyeyi we nta mwanya yamuhaye umubyeyi we nta cyizere yigeze amugirira umubyeyi we ntabwo yigeze amwereka ko ari uw'agaciro bigatuma umwana w'imyaka 17 19 20 ajya mu rumogi akajya mu biyobyabwenge nka za mugo akajya mu mayoga ugasanga niwe uri mu mayoga ugasanga niwe waraye amajoro kandi akiri mutoya niyo mpamvu ngewe sinshobora guseka umuntu wanyweye inzoga sinshobora no guseka umuntu wanyweye iryo tabi ahubwo nifuza kumenya impamvu yatumye anywa ibyo bintu n'abantu badukurikiye babyumve neza ntuzigere useka umuntu kubera ko ngo ubona yasinze ntuzigere unaseka umuntu kubera ko ubona ngo yanywe ibiyobyabwenge birimo urumogi umugo n'ibiki uzifuza ahubwo kumufasha no kumenya ikintu cyatumye ibyo bintu abijyamo kuko ushobora gusanga aramutse arambitse hasi akubwira ati dore ikintu cyatumye anywa inzoga ngiki ushobora kumugirira impuhwe dore ikintu cyatumye anywa itabi ngiki ushobora kumugirira impuhwe twirinde kujajinga mbere y'uko tumenya icyatumye umuntu akora ikintu cyangwa akonsoma ikintu runaka abantu badukurikiye nezere ko mubyumvise neza ndagushimiye cyane ko umukobwa wamubonyemo agaciro ndi busubire inyuma nkabwira ababyeyi ngo tukomeze twegere abana tubanze tubereka abari bo kuko amakosa y'iki gihe niba agiye muri zo muri ubwo biyobyabwenge biki nuko abatakubonye kugira ngo umuganirize nuko abatakubonye kugira ngo umusenge nuko abatakubonye kugira ngo umuhereze inama nuko abatakubonye kugira ngo umukosore umwereke uwo ari we ababyeyi rero twongeye twikubita agashyi dusubira inyuma dutekereze ku bana bacu twe guheranwa n'akazi cyangwa se ibindi bintu bituma duhuga twajya ku ruhande tumaze duheze abana bacu agaciro n'umwanya message nziza cyane kandi ikomeye reka ngushimire cyane nshimire
n'umuryango muri rusange kandi mbabwire ngo congratulations once again kukuba mwaribarutse umwana w'umukobwa mwiza ufite umutima ufite n'umuco kandi akaba yaranabaye Miss Rwanda 2022 na dutangira navuze ko atari ibintu bivukanwa nanubwo ari n'ibintu umuntu avuka ngahite abigeraho ari nayo mpamvu tuba tugomba kubyubaha tukanabishyigikira shimire Rwanda Inspiration Backup kuri platform nziza nk'iyingiyi ituma abana b'abakobwa bitinyuka bakigaragaza bigatuma isi yose imenya ngo mu Rwanda dufite abakobwa beza mu Rwanda dufite abakobwa b'abanyabwenge ntabwo ari beza gusa ahubwo bafite n'ubwenge hari imvugo yabayeho n'uyu munsi hari abantu bakifite muri bo ibivuga ngo abakobwa beza kenshi baba nta kintu bafite mu mutwe ngo wabonye umukobwa mwiza ngo nta kintu afite ariko uyu munsi ntekereza ko muheto ni urugero rwiza rwo kubona ko hari umukobwa ushobora kuba ari mwiza mu gihagararo ari mwiza mu buranga ari na mwiza mu mutwe apana imisatsi mwiza mu mutwe mw'imbere ashobora kuvuga ikintu kumva gifite logic ashobora guhagarara imbere y'imbaga y'abantu mu intare arena huzuyemo abantu ibihumbi bingahe akavuga ijambo abantu bose bagakoma amashyi akavuga ijambo abantu bose bakavuza induru tutari ukumva gusa ngo ni umukobwa mwiza ugaragara neza ariko udafite ikintu mu mutwe ari nayo mpamvu ngewe mbashimiye cyane kandi nongere nkubwire ngo wabyariye igihugu ntabwo wabyariye umuryango wabyariye igihugu ni nayo mpamvu uyu munsi turi kumwe kuri Yago TV show byashobokaga ko wenda n'ibintu by'ama interview n'ibintu byo kujya kuri kamera si n'ibintu byawe nk'uko wari wabimbwiye uti si nkunda kujya kuri kamera n'ubwa mbere ni iki ariko ubu ngubu umuntu wabyaye arimo arasavinga igihugu nawe ugomba kugaragara kugira ngo banamenye ko ari wowe wabyariye igihugu wakoze cyane message runaka waba ufite dusoza wumva ushaka gutambutsa wayitambutsa tugasoza message nawe mfite no kubagira inama mwese nk'urubyiruko mu rwanda igihugu cyanyu mu gikorere ashoko yanyuze muri platform yo kuvuga ngo ni Miss Rwanda ariko nutanyuzemo nashyiremo imbaraga. Eh, tu as compris que tu as gagné le jeu de chat. Pour la cause de chat. Eh, non, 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 non,